Dore amategeko 10 yo guteretana n'umugore wubatse. Itegeko rya mbere: ntuzigere wifotozanya nawe. Irya kabiri: igihe uzamuhamagara kuri telefone agakupa, ubwo ntuzigere wongera kumuhamagara iyindi nshuro ya kabiri. Umugabo we azaba ari aho ngaho hafi. Itegeko rya gatatu: ntuzigere umwandikira utumessage tw'urukundo cyangwa se turimo ibintu bya romance. Itegeko rya kane: Satani ntazigere agushuka na gatoya ngo ube tempted cyangwa se ugeragezwe kuryama iwe mu rugo cyangwa se ngo urare mu rugo rwe, niyo waba ubizi ko umugabo w'uwo mugore yagiye mu rugendo rwa kure, niyo yaba yagiye mu mahanga. Itegeko rya gatanu: igihe musohoka nyine cyangwa se ahantu mugenda ngo mujye gusohoka no kurara, ntuzigere ukora ikosa ryo gukodesha ahantu wigeze gukodesha ibushize. Niba mwararaye aha ibushize cyangwa se mwarasohokeye hano ibushize, muhindure, ntimuzasubireyo. Itegeko rya gatandatu: ntuzigere urukundo rwawe n'uwo mugore murimo guteretana uruzanamo inshuti zawe cyangwa se inshuti ze. Muzazirinde ibyo bintu byanyu. Itegeko rya karindwi: uwo mugore naramuka ari we uguhamagaye, uzamwitabe, ariko ntuhite uvuga ngo uhite uvuga, kubera ko ushobora gusanga ari umugabo we uhamagaye kugira ngo yumve neza cyangwa se arimo kumva niba abantu bitaba umugore we abo ari bo. Ushobora guhita uvuga agahita kugwata. Rero itegeko rya munani: uwo mugore muteretana wubatse ntuzamwite byose byawe, ntuzavuye ngo ni everything wawe. No, ni umutirano, kandi agatirano niko karyoha. Itegeko rya cyenda: nibiramuka bibaye ukisanga mu rugo rwe, ukahisanga mugiye gukora, agiye kuguha toto, ntuzakuremo imyenda yose, uzakuremo igice, mbese uzakuremo ishoboka kugira ngo ubashe gutora toto. Hanyuma mu gihe bitunguranye, wenda nk'umugabo akaza cyangwa se undi muntu akaza, uhita wambara vuba ako ngako wakuyemo, uhita ucaho ukagenda. Itegeko rya 10, ari naryo rya nyuma: ntugateretane n'umugore w'abandi wubatse. Waba ukeneye website nziza cyane imeze nk'uku nguku? Iyi ngiyi urimo kuyibona ni website ushobora kubona mu buryo bworoshye cyane ndetse kandi bidahenze. Andikira iyi nimero iri aha ngaha, ubundi utange komande ya website nziza cyane ushaka iyo ari yo yose, uyibone mu buryo bwihuse.